Weekend nziza mwese mudukurikiye kuri televiziyo Rwanda mbahaye ikaze ku makuru mu Kinyarwanda ndi Bonaventure Cyubahiro tugiye guhera mu karere ka Gicumbi mu karere ka Gicumbi hatashywe ku mugaragaro umudugudu wubakiwe abakuwe mu byabo n'ibiza by'umwaka wa 2023 n'umudugudu rero witwa Kaniga Modern wubatswe mu kagari ka Murindi ni muri aho bita muri Kaniga Modern Village rero uyu mudugudu ukaba wubatswe muri aka kagari ugizwe n'inzu icumi zigezweho kandi zubatswe mu buryo burambye ziri kumwe n'ibikoni y'ubwiherero ubwogero ndetse n'ibindi harimo n'ibigega bifata amazi n'inzu icumi na seritifika zazo zikaba zashyikirijwe imiryango icumi igizwe n'abantu bagera kuri 45 zikaba zarubatswe ku bufatanye n'umuryango Rotary Club zikaba zaratwaye agera kuri 112,000,000. Naho abafite ibigo bifite aho bihuriye n'ikoranabuhanga baravuga ko hagomba gukora ubufatanye kugira ngo babashe gushyira hamwe n'uruhare rwa burugaragare mu kwihutisha ikoreshwa ry'ifaranga ry'ikoranabuhanga. Mugenzi wacu Cedric Irakoze afatanyije na Byron Ndayambaje barakomeza. Hari mu biganiro byiswe Financial Inclusion Stakeholders byahurije hamwe ikigo Visa, Banki Nkuru y'u Rwanda hamwe n'ibindi bigo by'ubucuruzi. Ibi biganiro byari bigamije kurebera hamwe uko hakihutishwa uburyo bwo guhererekanya amafaranga hakoreshejwe ikoranabuhanga. Rwiyemezamirimo Muhire Arsene waryitabiriye avuga ko yaryigiyemo byinshi. Twaje muri ino nama kureba ibyo batugezaho nka Visa. Ikintu cyadushimishije cyane nko kuri panelist bavuze ko iri gukemura ikibazo nka startup cyangwa umuntu uri gushaka gukemura ikibazo ugomba guhera mu mizi ukabona value chain, noneho ugakemura ikibazo neza wizeye ko kiri sustainable. Hari ibigo by'ubucuruzi 28 ku mugabane wa Afurika byatoranyijwe bizafashwa na Visa binyuze mu mahugurwa no kubishakira amasoko rusange. Hagaragajwe ko u Rwanda ari kimwe mu bihugu bihagaze neza ku mugabane wa Afurika mu bijyanye no guhererekanya amafaranga hifashishijwe ikoranabuhanga kandi ko imikoranire y'ibigo bifite aho bihuriye n'ikoranabuhanga ngo yatange umusaruro mwiza. Natwe rero icyo dushaka ndetse n'icyatumye tuza hano uyu munsi twakoze iyi event ni ukugira ngo turebe ni gute twakorana n'abantu batandukanye cyangwa se kampani zitandukanye mu Rwanda nazo ziri muri iyo sector, financial sector. Mbese gahunda yacu n'ubufatanye ni gute twafatanya na kampani ziri mu Rwanda kugira ngo tubashe kugeza u Rwanda muri ya vision twifuza ya 2050 aho ibintu byose bizaba bikoreka muri technology. Banki Nkuru y'u Rwanda Beneri igaragaza ibyafasha mu kwihutisha ikoranabuhanga aho produit cyangwa products zituma habaho icyo bita categorization cyangwa segmentation ku nzego zose zitandukanye, urubyiruko, umumotari, umucuruzi uciriritse, abo bita ba mama mboga n'abandi bose, ukabashyiraho products zingana n'ubushobozi bwabo na nature ya transaction bakora. Icyo kintu kirakenewe. Raporo ya Banki Nkuru y'u Rwanda igaragaza ko 93% aribo bishyura bakoresheje ikoranabuhanga. Nyamara byari byitezwe ko muri uyu mwaka wa 2024 abanyarwanda bose bazaba bakoresha ikoranabuhanga mu kwishyurana 100%. Cedric Irakoze i Kigali. Urakoze cyane Cedric. Naho aborozi bo mu karere ka Rubavu baravuga ko ubwishingizi bw'amatungo butangira gushyirwa mu bikorwa cyangwa babashishikariza ufata ubwishingizi bw'amatungo batabyumvaga ariko ubu batangiye kubona umusaruro wabyo n'akamaro kabyo. Bagenzi bacu mu burengerazuba bw'u Rwanda harimo Media Umurerwa afatanyije na bagenzi bo mu burengerazuba badukoreye iyi nkuru. Aborozi bitabiriye gahunda y'ubwishingizi bw'amatungo bavuga ko bitewe n'imyumvire babanje guseta ibirenge mu kwitabira, ariko kuva aho batangiye kubona ibyiza byabwo babona ko bakererewe cyane kuko bigenda bidukuraho ibihombo n'ubundi ugasanga umuryango turimo umeze neza kubera ko ubwishingizi bwa bwadukuye mu bihombo bukatwinjiza mu bihe byiza. Niko navuga ngo nabikangura n'abandi borozi bose kugira ngo nabo bagire ute nabo baje mu bwishingizi. Ibiza biri mu matungo bikomoka ku ndwara ni byinshi. Hari indwara z'ibyorezo zidakira kandi zitagira n'urukingo. Icyo ntabwo twakirengagiza kuko ni ikintu cya mbere. Iyo izo ndwara zifashe amatungo bikaba ngombwa ko apfa, ubwishingizi burayishyura igihe wayashize mu bwishingizi. Hakabaho n'ibiza kamere bishobora kuza bikangiza amatungo cyangwa se bikayica. Nk'inkuba, imvura ishobora kugikaba nyinshi, inkuba zigakubita amatungo bikaba ngombwa ko apfa.
icyo gihe amatungo arishyurwa. Ubwishingizi bw'amatungo burashimwa, ariko hari n'ibindi byifuzo by'ibitaranoga basanga bikwiye kwitabwaho. Icyo twifuza ni uko habaho kubahiriza amasezerano twaba twaragiranye n'ikigo cy'ubwishingizi. Igihe twaba tuguye mu kibazo kijyanye n'ibyo twavuze by'ibiza bikica amatungo, tugasaba ikigo cy'ubwishingizi ko igihe twabimenyekanishirize ku gihe bashobora kubahiriza amasezerano nk'uko twaba twayagiranye. Ubuyobozi bw'Akarere ka Rubavu buvuga ko mu mikoranire n'aborozi ndetse n'ibigo by'ubwishingizi ibitaranoga bizasuzumwa. Uyu ni Murindwa Prosper, umuyobozi w'Akarere ka Rubavu. Ariko kubera ibiza, kubera inkuba, kubera uburwayi, kubera ibyorezo, birashoboka ko umuntu yaba amaze gutera imbere agasubira inyuma kubera ikiza. Iyi serivisi rero y'ubwishingizi natwe turayishima nk'uko n'abaturage bayishima, kandi tugashimira n'abaturage bacu ko bayitabiriye. Ikibazo rero bagaragaje cya serivisi itanoze yaba yaragaragaye kuri za sosiyete zitanga ubwishingizi, icyo ni icyo gukurikiranwa. Amasezerano hagati y'ubwishingizi n'umworozi ubusanzwe avuga ko igihe umworozi apfushije itungo atanga raporo agashumbushwa mu minsi 30. Kugeza ubu amatungo yemerewe kujya mu bwishingizi ni inka, ingurube, inkoko n'amafi. Umurerwa Media mu Karere ka Rubavu. Akoze cyane Umurerwa Media. Naho 64% n'ibice 6% by'amafaranga asaga miliyoni 247 zirenga yagombaga guhabwa abimuwe kubera ko barimo bubaka imihanda y'imigenderano mu turere 15 ngo ntigeze atangwa. Ni hafi miliyoni zirenga hafi miliyoni 270 zirenga, ubwo nuko atigeze ahabwa abaturage mu ngurane. Mugenzi wacu Bosco Kwizera arakomeza. Agaciro k'amafaranga y'ingurane muri rusange basanze ari miliyoni zirenga 529 kandi 87% by'imishinga yose angana na miliyoni 427 arenga yarayo mu mihanda y'imigenderano. 35.4% ihwanye na miliyoni 151 zirenga yari indishyi ikwiye, naho igice kinini cyayo kingana na miliyoni zirenga 276 ntiyishyuwe ba nyirayo. Umuyobozi w'ishingwabikorwa w'umuryango Transparency International Rwanda Mupiganya Apollinaire aravuga ibigomba kwitabwaho. Mu bijyanye n'iby'ubuvuzi 100% mu twabajije batubwiye ko bahawe ingurane ku gikorwa runaka, niba ari Centre de Sante bari baje kuhubaka bahawe ingurane. Nkumva niba mu bikorwa remezo by'ubuvuzi byarakunze ijana ku ijana abaturage babyishimiye n'ahandi bishobora gukorwa neza. Mu burezi ni kuri 59%, nayo ni intambwe nziza, ariko twakwifuje yuko byaba 100%, kuko umutungo w'umuntu ni ntavogerwa, kandi uko twifuza yuko umutungo wacu utavogerwa, ntabwo twakwifuza ko wa mugenzi wacu ari uwo muturage wagizweho ingaruka n'ibyo bikorwa remezo nawe utavogerwa. 34% n'igice kimwe ku ijana by'abagombaga guhabwa amafaranga y'ingurane nibo bayibonye, nk'uko agaciro k'imitungo yabo yari ihagaze ku isoko. Naho 44.8% bahawe ingurane mbere y'uko bimurwa ku butaka bwabo. Muri abo bangijwe bikomeye imitungo bagera kuri 59.7% bemeje ko nta ndishyi bahawe. Umuyobozi ushinzwe iterambere ry'umuturage mu kigo gishinzwe guteza imbere ibikorwa by'iterambere mu nzego z'ibanze Loda Maurice Nsabibaruta aravuga ibyo barimo gukorera abo batarahabwa ingurane, ndetse bigahuzwa n'igishushanyo mbonera. Igishushanyo mbonera cy'igihugu cyemejwe mu myaka ishize kishobora kugaragaza buri gace kari mu Rwanda n'igiteganyijwe kuhakorerwa. Icyo gihe rero byoroshya mu kugira ngo cya gikorwa kihabe mu buryo burambye cyo kuzateza ibindi bibazo. Turicara tukayusesengura, kandi icyo bita feasibility study, tukareba ngo niba hari umuturage kizagiraho ingaruka kizimura cyangwa igikorwa cye kindi kikaba cyakurwaho, bizasaba iki kugira ngo noneho nitujya gukora wa mushinga tubanze tumwishyure. Habajwe abantu 150 wo mu turere 15 two mu ntara zose n'umujyi wa Kigali. Itegeko nomero 32/2015 ryo kuwa 11/2015 ku ndishyi ihabwa y'umurwa kubera inyungu rusange rivuga ko igihe wimura agomba kuba yamaze kwishyura indishyi ikwiye mu gihe kitarenze iminsi 120 uhereye igihe iyo ndishyi ikwiye yemerejwe n'inama njyanama ku rwego rw'akarere cyangwa ku rwego rw'umujyi wa Kigali cyangwa minisiteri. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.
Urakoze cyane Kwizera Bosco. Naho hari aborozi b'inka bo mu karere ka Gatsibo bavuga ko nyuma yo kuyoboka gahunda y'ubwishingizi bw'amatungo batandukanye n'ibihombo bahoraga nabyo, kuko iyo amatungo yabo yapfaga batabonaga ubwishyu. Reka rero inkuru tuyibaze bayagenzi bacu mu burasirazuba bw'u Rwanda. Seraphine Uwineza Pamela yasuye aboborozi, reka twumve iby'inkuru. Twarazibonye mbere ariko ubu zarashaje nazo duheruka. Abagaragaza iki kibazo ni abatuye mu kagari ka Nyabikiri, aho bahamya ko bakunze kwibasirwa n'imibu nyinshi, muri yo ngo ituruka muri pariki y'Akagera bahana imbibi. Kwegerezwa inzitiramibu kuri bo nicyo gisubizo cy'iki kibazo. Kurabona hepfo dukishwe n'amadamu n'ishyamba, ibyo nibyo bidukikije hepfo. Nta ngo ziriho zindi, ni ishyamba ni damu, kandi ntabwo tujya gukora isuku mu ishyamba ry'abandi. Ariko ntabwo tukizibona, cyokora nk'uko dutwite iyo ugiyeyo baguha ikiryamo cyawe. Abana ubucukije nta nzitiramubu baba bafite. Kubona inzitiramubu rero ugasanga ni ikintu cy'ikibazo kitugoye hano. Ikibazo dufite imibu yatumaze pe. Ntabwo dusinzira, turatwikubitagura. N'abana imibu tujya twikubitagura ntidusinzire. Nk'akana nk'aka imibu kararikajya. Niba ikiryamo cy'abana gihari kuri supanete, niyawe n'umuryango nawe ukajya supanete. Ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo bugaragaza ko imibare y'abarwara malaria muri aka karere muri rusange igenda igabanuka uko imyaka igenda ishira, ariko kandi ngo kubakirwara abenshi muri bo ni abatuye mu bice bihana imbibi na pariki y'Akagera. Umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukamana Marceline avuga ko nk'abaturage bakwiye kumva cyane gahunda yo gutera umuti urwanya iyi mibu mu nzu nk'imwe mu nzira zo guhangana n'iyi ndwara ya malaria. Birumvikana icyo gice ni igice imiterere yacyo bishobora kuba byorohereza ko umubu wabamo, ariko abantu bakangukire kujya kuri iyi gahunda yo guterwa umuti ingo zose, ndetse buri wese abijisho kya mugenzi we. Hari abo tubura kubera ko wenda badahari bazindutse, ingo zikaba zirafunze. Hari n'abo badahari kubera ko bakwepse cyangwa se batemeye ko icyo gikorwa kibakorerwa. Kandi impamvu nyamukuru baba banabyanga no kwanga imirimo yo kwegeranya ibintu, gutunganya inzu kugira ngo umuti uterwe. Muri rusange harishimirwa igabanuka ry'indwara muri aka karere, aho muri uyu mwaka 2024 abayirwaye kugeza ubu ari 5,000. Umwaka 2023 bakaba barasagaga 14,000, mu gihe mu mwaka 2022 abarwayi basagaga 22,000. Ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC kigaragaza ko kuryama buri joro mu nzitiramibu ikoranye umuti aribwo buryo busumba ubundi bwose bwateganijwe bwo kurwanya malaria, ariko kandi ngo gutera mu nzu imiti y'ica imibu ni ubundi buryo bwunganira uko gukoresha inzitiramibu mu guhangana n'iyi ndwara ya malaria. Manzi Claude mu karere ka Gatsibo. Ni inkuru ya Gatsibo yavuga ko rero abaturage baturiye parike y'Akagera bifuza ko bahabwa inzitiramibu kubera ko imibu ibarembeje. Ahubwo reka turebe ya nkuru mbabwiye y'aborozi baho i Gatsibo, nabo bifuza ko bashima ko uburyo bw'ubwishingizi bwatumye batakigwa mu bihombo. Seraphine arakomeza. Turatsinze Moses ni umworozi wo mu murenge wa Kiziguro mu karere ka Gatsibo, asobanura ko hari umwe mu babanje kutumva neza iyi gahunda y'ubwishingizi bw'amatungo. Habanza gushyiramo inka 5 mu nka zirenga 20 yoroye agira ngo arebe niba bitanga umusaruro, nyuma aza kugira ibyago imwirapfa ubwishingizi buramwishyura. Aha niho yahereye n'izindi zose arazishinganisha. Kuri ubu yemeza ko kuba inka ze zose ziri mu bwishingizi bituma hakora ubworozi bwe atekanye, ndetse yanatangiye no kubishishikariza abandi borozi bagenzi be. Barabimpwituriraga ariko simbyumve, numva ko ari nk'ibintu byose bivugwa ntibigire icyo byakora. Hanyuma mbaza gutestinga nshyiramo inka 5 mu bwishingizi. Muri izi nka 5 imwe iza kugira ikibazo irarwara, inka iranga irapfa. Ipfuye kubera ko yari iri mu bwishingizi mu minsi 15 bari bamaze kunyishyura. Nsanga ari byiza rero ubundi dupfusha inka ukabura yipfushije ukabaga bagatwara bikaba birangiye ntugire ukibonamo. Mbibwira abandi ndabibahwiturira, ahubwo n'izindi ziri mu ifamu nazo nazishyizemo zose. Ubu mfitemo inka 25 ziri mu bwishingizi. Iyi gahunda y'ubwishingizi bw'amatungo kuva yatangira mu Rwanda mu mwaka 2019, kuri ubu inka zishingiye muri aka karere ka Gatsibo zingana n'8% by'inka zose zorowe muri aka karere, zikabaka 70,000. Inka za kijyambere cyangwa se zitwa Hamacross ni zo zonyine zishingirwa, kandi zingana n'8,311 muri aka karere kose. Aborozi basobanura ko hari benshi muri bo bakiri mu nka za gakondo, ari nayo mpamvu zitari mu bwishingizi, ariko ngo barimo kugenda bazihindura kuko ngo nabo basobanukiwe neza akamaro kiga gahunda y'ubwishingizi bw'amatungo. Urebye gahunda tugezeho mu by'ukuri mu rwego rwo guhindura inka z'umukamo amakorosi yo kugira ngo tubashe kuba twashyira inka mu bwishingizi, ntabwo inka zirahinduka cyane, kandi ntabwo bashobora gushyira inka mu bwishingizi inka zitari inka z'umukamo, zitari inka nziza zifite gahunda z'amakorosi.
ariko baremo kubyumva ndetse bamwe na veterineri ubushize yaradusuye bamwemerera ko bagiye kuzishyiramo inka zamaze guhindurwa z'amakorosi nziza. Muri ubwishingizi harimo nkunganiro ya leta aho itanga 40% by'ikiguzi cy'itungo naho umworozi yagatanga 60%. Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Sekanyange Jean Ronald asaba aborozi bakora ubworozi bwa kinyamwuga ko bakwiye kwirinda ibihombo bahura nabyo mu gihe inka zabo zitishingiwe, ndetse ngo intego akarere gafite ni uko ufite inka wese agomba kwishyira mu bwishingizi. Ugomba korora kubera ko ukeneye inyungu, kugira ngo rero inyungu uzayigireho nuko ushyira mu bwishingizi icyo washoye. Nuvuga ni umworozi waguze inka wagiye korora, agomba gushyira ubwishingizi aya matungo ye kugira ngo nagire ikibazo atazahomba. Atagite dufite ni uko ufite inka wese agomba kwishyira mu bwishingizi. Hari inka tugenda duha aborozi, duha imiryango itishoboye igomba guhabwa inka muri gahunda ya Girinka, ubu nta nka dutanga idafite ubwishingizi. Kuva iyi gahunda yatekana aho ishingiye umuhinzi mworozi yatangira mu mwaka 2019 kugeza ubu amatungo amaze kujya ku rutonde rw'ayishingirwa harimo inka, ingurube n'inkoko. Seraphine Uneza Pamela, Televiziyo Rwanda, mu Karere ka Gatsibo. Mu nkuru zigendanye no kwibuka abagize urugaga rw'abikorera mu majyaruguru bavuze ko bazakomeza kurinda ibyagezweho no kubyongera kugira ngo bazibe icyuho cya bamwe muri bagenzi babo bagize uruhare mu gusenya igihugu ndetse no kugira uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Mugenzi wacu Théogène Twibanire arakomeza. Umusaza Rupia Matias afite ubuhamya bw'ukuntu abacuruzi b'Abatutsi bakandamijwe kugera ku rwego batari bemerewe no kugenda mu ndege. Nta mucuruzi n'umwe wari wemerewe kubona pasiporo ngo abe yava mu gihugu ajya ahandi w'Umututsi. Ndashaka kuvuga umucuruzi w'Umututsi cyaraziraga kikaziriza. Ndabyibuka rimwe turi Rwamagana tubona byarange nta muntu udashobora kubona iyo pasiporo. Noneho turavuga tuti ariko se ubu umuntu azasaza atagiye mu ndege ntitwagomba kugenda mu ndege kubera ko ntiwajya mu ndege udafite pasiporo. Mu gikorwa cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi cyateguwe n'urugaga rw'abikorera mu ntara y'Amajyaruguru, abikorera bongeye gusubiza amaso inyuma bibuka ukuntu Abatutsi bishwe bigizwemo uruhare n'abari abikorera bavuka muri iyi ntara. Mukanyarwaya Donata ukuriye urugaga mu ntara yose yavuze ko bo biyemeje kubaka kurinda ibyagezweho ndetse bakanabyongera. Tuzabirinda kandi n'ubu biragaragara icya mbere mbere na mbere ibikorwa by'amajyambere aho biri tugomba kubisigasira. Reba imihanda, buriya abikorera bagira uruhare rukomeye cyane mu kubaka imihanda cyane cyane muri iriya misoro. Amashuri ntabwo twabona abana barimo bafata amashuri nabi cyangwa se amavuriro kugira ngo bisenyuke, ahubwo dushishikariza abikorera n'iyo bicaye mu ngo zabo kuganiriza abana babo ko Jenoside itazongera gukorwa mu Rwanda kandi n'ibikorwa tumaze kugeraho ko bigomba gufatwa neza. Guverineri w'Intamajyaruguru Mugabo Gahunde Maurice yanenze bamwe mu bikorera bashoye ayabo mu gusenya igihugu, asaba ab'iki gihe guhanga imirimo itanga akazi. Ndabasaba gutekereza cyane mu rwego rwo gushakira umuti ibibazo tugifite twasigiwe na Jenoside. Ndasaba gukora cyane tukiteza imbere, tugateza n'igihugu cyacu imbere, tugatanga imisoro uko bikwiriye ndetse tugahanga n'imirimo myinshi ku rubyiruko. Urwibutso rwa Jenoside rwa Rutare yabikorera bo muri iyi ntara bunamiye banashyira indabo ku mva zikinguyemo imibiri 275 y'Abatutsi bazize Jenoside, banaremera abayirokotse batishoboye inka 10 z'inzungu zifite agaciro ka miliyoni zisaga 6 ndetse banasiga envelope yo gukomeza kwita ku rwibutso rwa Rutare ruri mu karere ka Gicumbi. Théogène Twibanire, mu Majyaruguru Rwanda.
aho mu gikorwa cyo kubuka kandi ku nshuro ya 33 Jenoside yakorewe Abatutsi mu bigo by'amashuri mu karere ka Musanze. Abanyeshuri bavuga ko nubwo bavutse nyuma ya Jenoside ariko bamaze gusobanukirwa neza n'ububi bwaranze abakoraga Jenoside ndetse n'ubugome bakoranye Jenoside. Mugenzi wacu Imana Emmanuel aratubwira ibindi kuri ino nkuru. Ni igikorwa cyaranzwe n'urugendo rwo kwibuka, kunamira no gushyira indabo ku rwibutso rwa Jenoside rw'akarere ka Musanze. Aba banyeshuri bavutse nyuma ya Jenoside bavuga ko bayisobanuriwe binyuze mu biganiro bahabwa, bityo biyemeje gukorana intego zo kubaka u Rwanda ruzira amacakubiri. Tugenda duhabwa ibiganiro n'abayobozi ndetse n'abarezi duhabwa mu kigo cyacu. Jenoside yo muri 1994 ntabwo ari umugambi wateguye igihe gito. Umugambi wahereye muri 1959 aho abayobozi b'igihugu bayiteguraga igashyirwa no mu bikorwa. Umugambi wo gukurana ni uwo kubaka u Rwanda ruzira amacakubiri, duharanira kuba abanyarwanda twese dusenyera umugozi umwe, dufashanya muri byose, twibuka ingengabitekerezo. Umuryango uharanira inyungu z'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi Ibuka mu karere ka Musanze uvuga ko iki ari igikorwa cyiza nk'uko bisobanurwa na Fidel Karimanzira, Vice Perezida wa mbere wa Ibuka mu karere ka Musanze. Ni igikorwa twebwe nka Ibuka tubona ko ari igikorwa cyiza cyo gutegura urubyiruko mu rwego rwo kugira ngo urubyiruko rumenye amateka yarwo, urubyiruko rumenye amateka y'igihugu ejo cyangwa ejo bundi batazongera kugwa mu makosa. Umuyobozi w'akarere ka Musanze Nsengimana Claudien avuga ko ubu ari uburyo bwongera gufasha abana bato kumenya amateka u Rwanda rwanyuzemo. Ni uburyo bwiza rero nabo ubwabo babasha kongera kumenya amateka igihugu cyabo cyanyuzemo, amateka mabi, amateka ashaririye, ndetse ariko ntibabona amateka ashaririye gusa, ahubwo bakanabona n'uburyo igihugu cyongeye kwiyubaka cyubatswe n'ubuyobozi bwiza nyuma y'uko ubwo buyobozi bwari bwahagaritse iyo Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Uretse ibi biganiro byatanzwe mu bigo by'amashuri yo mu Murenge wa Muhoza byabereye kuri Stade Ubworoherane, byakozwe no mu bindi bigo bitandukanye kandi ni gahunda izakomeza. Uwimana Emmanuel mu karere ka Musanze. Aho mu kwibuka Abatutsi biciwe i Keshoni mu karere ka Ngororero mu gihe cya Jenoside, abarokotse bavuga ko habereye ubwicanyi bukomeye kandi bakaba bishimiye ko ubu noneho urwibutso rwa Kesho rutazigera rwimurwa, kuko bizatuma amateka aho ngaho adasibangana. Mugenzi wacu Frodis Muhire yagiyeyo, reka tubwire ibindi kuri ino nkuru. Kesho, agasozi keza kubi ko mu Murenge wa Muhanda gatamirijwe icyayi gitoshye cyane ndetse n'inzuri nziza za Gishwati zigakikije. Mu mbavu zako no munsi yako hari umugezi wagiciye. Muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, aka gasozi kose ngo kari gatuyeho Abatutsi benshi. Dutuye kuri uyu musozi, aha ngaha duhagaze ni kwa data avukwe. Umugabo wanjye niwe warokotse kuri aka gasozi mu muryango wabo. Ubwiza bwa Kesho bwaje gusibanganywa n'abicanyi. Abo ngo ni abasirikare barindaga uwari Perezida w'u Rwanda Habyarimana Juvenal, ngo bari hano ari benshi. Nyuma y'iminsi mike indege y'uyu wari Perezida ihanuwe, umurambo we wahungishirijwe mu ruganda rw'icyayi rwa Rubaya ruri mu ntera ya metero nkeya cyane uvuye aha ku gasozi ka Kesho. Uru ruganda abatangabuhamya bavuga ko rwayoborwaga n'umugabo wari warabyawe muri Batisimu na Habyarimana. Mbere yuko uwo murambo ugezwa mu ruganda rwa Rubaya, ngo habanje kuza abajepe benshi cyane bari baje kuwuharindira, ari nabo biraye mu Batutsi bari batuye aha i Kesho no mu nkengero zaho barabica, maze benshi muri bo bajugunywa mu mugezi wagiciye. Umurambo wa Habyarimana ndabawuza ndawibuka. Baduteye ku itariki 8 baratwica, abantu bose barabarangiza. Twahunge muri ayo mashyamba yo hakurya y'uruganda, abandi bajya mu bikuyu. Abasirikare bakuru bose bari barahangaha, abaje baherekeje uwo murambo wa Habyarimana. Kabereweho ubwicanyi bw'indengakamere, hari navuga ko budahutari buhuje n'ubw'ahandi. Kari gatuyeho Abatutsi benshi bonyine bakajya birwanaho kugeza igihe rurangiza. Iyo umurambo wa Habyarimana haje bari abajepe, abakoroneri, abajenerali, bamajoro ba ntabakuze n'abandi bagenzi babo benshi. Imbunda zaraje ziri kurasa abantu kubera urusaku rw'imbunda no kubona uwo muri kumwe aguye. Twamanutse tugira ngo duhunge, dusanga umugezi wari wuzuye, imvura yari yaguye cyane,
abantu benshi barenga 200 batwawe n'amazi. Kesho yubatse urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi ruruhukiyemo mu cyubahiro imibiri y'abarenga 2500 hafi ya bose biciwe kuri aka gasozi no mu mirima y'icyayi gakikije. Ntabwo urwibutso ruzahuzwa n'izindi, ahubwo ngo ruzagumaho. Nibintu abarokotse bishimira kubera impamvu basobanura. Urwibutso kuba ruzaguma ahangaha twabisabye inzego z'ubuyobozi, tubabwiye amateka y'ahangaha, bemeza ko urwibutso rwa Kesho rugomba kuguma ahangaha kuko rufite amateka maremare. Twabyakiriye neza cyane bikomeye, kuko urwibutso iyo baza kurukura hano amateka ya Kesho yari kuzibagirana. Kavange Jean d'Amour uyobora umurenge wa Muhanda asobanura ko hategerejwe inyigo zo kwagura no gutunganya neza uru rwibutso. Abantu ba ntabwo batinze kwicwa, abarokotse bahangaha ni mbarwa cyane, n'abayobozi ku rwego rw'akarere ndetse n'abantu baje gusura baturutse muri komisiyon yaje kwemeza ko urwibutso ahubwo rwavugururwa rukubakwa neza rugashyirwa mu nzibutso nazo zigwa mu karere. Inyigo iri muri gahunda yo kuzakorwa n'ubuyobozi. Bake barokokeye aha Kesho, abaturage b'umurenge wa Muhanda ndetse n'abanyamuryango b'umuryango FPR Inkotanyi by'umwihariko bifatanyije mu rugendo rwo kwibuka Abatutsi bahiciwe basura urwibutso rwaho banaremera batishoboye amatungo magufi. Afrodis Muhire, Televiziyo y'u Rwanda, i Kesho. Naho ubushakashatsi bwakorewe mu bitaro bya Kibirizi ni mu karere ka Gisagara n'ibya Kaminuza by'Ihuye CHUB ni mu karere ka Huye bagaragaje ko abana bapfa bavuka bagabanutseho 16% mu myaka itatu ishize. Mugenzi wacu Inosakanyamanza harakomeza ibirebana n'ubushakashatsi. Bacije mu byuma rwose ndavuga ati Imana ishimwe n'abayobozi bakoze ibikomeye baca muri ibyo byuma, kwari guhwana n'inda cyangwa se iyo batagira ibyo bikoresho byo bitari byuma. Umwana wanjye ntabwo yari kuba ariko rwose Imana iha umugisha abantu bazanye ibyo bikoresho byo gucisha abantu mu cyuma. Mukundwa Yvette ushinzwe ibikorwa by'abaforomo n'ababyaza mu bitaro bya Kibirizi na Dr. Mukamana Felicite ushinzwe ubushakashatsi mu bitaro bya Kaminuza CHUB barasobanura impamvu y'ubu bushakashatsi. Mu ngaruka z'ababyeyi naho birimo harimo nko kuba abana baravukaga bananiwe, ntabwo buri ingaruka zageze ku mwana wabyaye wazitandukanye cyane n'izigera ku mubyeyi, kuko urumva niba umubyeyi yaje kubyara ntashobore gutahana umwana muzima cyangwa se agatahana umwana ushobora kuzagira ubumuga, nawe biba byamugizeho ingaruka. Ikindi nanone cyari kirimo ku babyeyi, hari ingaruka ku babyeyi babazwe bagira complication twita surgical site infection, nazo zari ziri hejuru ariko buzaragabanutse. Ubushakashatsi bwaje cyane cyane bugamije kugabanya impfu z'abana bato abo twita neonates n'abana baba batarageza iminsi 28 bavutse. Ngo ni ukuvuga ngo kuva iminsi 28 gusubiza hasi abo bose nibo twita neonates. Rero twabukoze tubona ko nyine hari impfu nyinshi z'abana, ubwo kwari ukumenya impamvu gusa, kwari ukugira ngo nitunazimenya tugire icyo tuzikoraho. Nubwo buryo rero twakoze mu bushakashatsi. Umukozi w'ikigo cy'ububiligi gishinzwe iterambere Enabel ushinzwe ubujyanama mu kubungabunga ubuzima akaba n'umwe mu bagize uruhare muri ubu bushakashatsi, Hadley Mary, avuga ko hakozwe ubushakashatsi bugera kuri 25 hagamijwe kugabanya impfu z'abana bapfa bavuka. There are 25 small studies. Hari inyigo zigera kuri 25 zakozwe, kwatanzemo ubufasha mu buryo bwa tekinike mfatanyije na bagenzi banjye bakora hano mu bitaro bya CHUB. Twakoze ubu bushakashatsi tugamije impinduka zifatika ku kwita ku mwana uri kuvuka ndetse n'umubyeyi umubyara. Umuyobozi w'akarere ka Gisagara wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage, Dusabe Denise, we yagaragaje ko ubu bushakashatsi bwagize uruhare mu buzima bw'umubyeyi n'umwana. Baradufashije kandi muri ya gahunda ya leta yo kugabanya impfu z'abana bapfa bavuka, aho ku bitaro by'akarere muri Kibirizi batwubakiye aho navuga dushobora gufashiriza abana bavutse batagejeje ibiro cyangwa bafite ikindi kibazo. Iyo rero akaba ari na serivisi nziza twari dukeneye nk'ibitaro by'akarere, ubu nayo ikaba iri gukora neza kandi ikaba yaradufashije kugabanya izo mpfu z'abana bashobora gupfa bavuka cyangwa bari munsi y'imyaka itanu.
Mu bitaro bya kaminuza CHUB hagaragajwe ko hagati y'umwaka w'2020 n'2021 igipimo cy'abana bapfaga bavuka cyari hagati ya 20-24 ku ijana. Ubu cyaragabanutse kigera munsi ya 8 ku ijana. Kanyamanza Inosa, Igisagara. Urakoze cyane Kanyamanza Inosa. Naho umurenge wa Bugarama Irusizi ni wo murenge ubamo ubushyuhe bwinshi kurusha indi mu Rwanda, ariko abatuye muri uno murenge ngo ntibazi ingamba bashobora gufata mu kwirinda ubushyuhe n'izuba ryaho, cyane cyane zireba uruhu ndetse n'ibindi. Mugenzi wacu Francine Umutesi yagiyeyo, ari kumwe na Desire, turi kumwe nayo. Reka batubwire iby'inkuru. Bugarama irashyuha, nta hantu kure ndajya, kure ndageze ni Kigali. Ariko Bugarama ifite umwanya mbere mu gushyuha. Igipimo cy'ubushyuhe mu murenge wa Bugarama Rusizi muri iyi minsi itatishize kiri hagati ya degre Celsius 28 na 30, mu gihe ahandi mu gihugu kiri munsi yazo. Ubushyuhe bubangamira abatuye uyu murenge, bukabagiraho n'ingaruka zitandukanye. Ubushyuhe bwo mu Bugarama bwo buratubangamira, kubera yuko nk'iyo turi mu rugo usanga twese turi kubira icyuya, usanga turi kubira icyuya tukambura tukicara muri saro, ukasanga byatuzonze pe. Ubushyuhe ku bihingwa usanga nyine byarumagaye kubera ubushyuhe bwinshi, ari nabyo bidutera kuza kuvomera, kuko ushobora kwirangaraho gato ugasanga nta kintu ucyuye. Barabangamiwe ariko ntibanasobanukiwe neza n'ingamba zo guhangana nabwo. Hari n'abatisiga dabor kandi kuko ntabwo ibintu byo kwisiga binyabimbaho. Uraryama ubushyuhe bwakubita bwawe kubita bikankoma ko ubyuka ukarara wicaye, haba ari mu gicamunsi cy'amanywa, kaba ngombwa ko twiyambaze n'umugezi Rusizi kubera ubushyuhe, akaba ari ngombwa kogeramo. Iki ni ikibazo gikomeye kuri bo ndetse no ku bandi bose batuye mu bice bibamo ubushyuhe bwinshi bukomoka ku zuba, bakaba bataratangira kubwirinda no kuburinda uruhu rwabo, nk'uko bigarukwaho na Dr. Irere Iradukunda ukuriye ishami ry'ubuvuzi ku bitaro bya Gihundwe. Izuba buriya rishobora kugutwika kugashya, ariko bitari n'ibyo, izuba ryinshi rifite amareyo ultraviolet kuba expose kuri ryo cyangwa se kuri maraho igihe, bishobora kudutera twebwe ku mubiri wacu ku ruhu indwara zirimo nka kanseri y'uruhu. Buriya hari amakanseri atandukanye ashobora guturuka ku zuba ku mareyo ultraviolet, harimo nk'amakanseri twita amameranome. Kuva mu myaka itatu ishize, ubuyobozi bw'umurenge wa Bugarama bwashyize mu bikorwa ingamba zitandukanye zo guhangana n'imihindagurikire y'ikirere, by'umwihariko izigamije kugabanya ingaruka ubushyuhe buterwa n'izuba bushobora kugira ku bawutuye. Ingaruka z'imihindagurikire y'ikirere zitugeraho cyane kurusha ahandi. Ibyo rero binaduhana n'umukoro wo kugira uburyo duhangana nabyo kurusha n'ahandi, birimo ibyo navugaga byo gutera ibiti byinshi, ariko noneho no kubahiriza na ya mabwiriza abagiye asanzwe ariho yo kurengera ibidukikije, birimo kwirinda ibihumanya ikirere. Inganda zacu hano izihari n'iz'imiceri nazo zigira uburyo zikora zubahiriza ya mabwiriza y'ubuziranenge bw'ikirere. Ibyo byose rero turabikomatanya kugira ngo turebe ko twahangana n'ubwo bushyuhe cyangwa n'ibindi byaba byangiza ikirere byahungabanya ubuzima bw'abaturage. Imibare y'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda igaragaza ko ku itariki ya 10 Werurwe mu 2010 aribwo mu Bugarama hagaragaye ubushyuhe bwinshi mu mateka. Icyo gihe igipimo cy'ubushyuhe cyageze kuri degre Celsius 36. Hansi Mutesi, mu karere ka Rusizi. Reka duhinire hano rero amakuru yacu. Mbashimire mwese twabanye, nshimire n'ikipe yamfashe kugira ngo amakuru tubagezeho. Indi sango ni ku isaha 12, mukomeze kugira ibihe byiza. Bye.